Abanyamafuti umaze kuba traumatisé, uje gukubitaho. Nta muntu ufite Arega trauma, ahubwo twakubwiye nimwe ko iyi ngiyi ari muyifite. Integuza. Ni integuza, kandi Yuko ntabwo mugiye kuva duteze ahangaha gusubira mu inyuma. minsi None se nimwe mugomba kubitubwira? Mujye mu rukiko bazabitubwire, tuyivemo. Hanyuma ikindi cya kabiri, kuvuga ngo ni iwanyu, ngo ni iyanyu, uzi ibyo twayitanzeho? Urabizi wowe? Bakoreraga Uzi ari ahangaha mwabaga iwanyu? Bari Croix Rouge. Nabaye Croix Rouge kuko nakureze. Ahubwo wabona mwarayangije, ubundi tuzi uko yasaga mbere. Ese ubundi ko ashimye uyu nguyu ko ari iwawe? Imyaka Wowe mubayemo, imyaka mubayemo. Wowe ni kwandi uri kumugenda mu nnyo, uri Uyu mu ni Jewe umugabo wanjye. Jewe uyu Umugabo. ni fiancé wanjye, mufiteho uburenganzira rero. Uburenganzira se waramukoye? Mwagiye mu rukiko? Ese ubundi Iyo uravuga ngo mubwiye ibyo fiancé ni fiancé, niba utazi na fiancé icyo Niyo bisobanura, mpamvu wowe uri ni fiancé akagoryi. wanjye. Fiancé ashobora no kujya gutya mu kanya gatoya akaba yiboneye undi. Bakunze inzira y'umusaraba, ese iyi ntambara Iribagiza na Cyusa bishoyemo yo guhangana na Nyirantambara, muri kubona barayitsinda? Kubona Nyirantambara we ayimenyereye ibintu byo guhangana cyane, ndetse ari no kubwira amagambo akarishye Cyusa, amubwira ati: "Weho uri kugenda mu nnyo z'abagore, ndetse uri kugenda ku mukobwa utazi ibyo ari byo." Nyirantambara ati: "Uri kuvuga ngo ni fiancé wawe, ukamurwanirira gutya, kandi nyamara mu kanya gato nk'ako guhumbya ushobora kubona ukabona yishakiye undi, wowe aragutaye, ubaye imbwa rubebe." Akavuga ati: "N'ubundi abagabo mbwa ndabamenyereye, bagenda inyuma y'ibibuno by'abagore, bakurikira abagore mu bitekerezo byabo byose bipfuye." Ariko na Iribagiza nawe ntaripfana, ati: "Nyirantambara, urongera kumvugira nabi umugabo, ndagukubita aka kanyundo turi gukoresha dutera imisumari, ndetse ndaza kuba nakumerera nabi cyane, iyi nzu ndayigusohoramo ndimo ngukurura." Ni muri ubwo buryo rero agace kacu karangiyemo, tukaba tugiye kurebera hamwe agace gakurikira aka ngaka uburyo karaza kameze, ndetse ubukana karaza gafite intambara ya Iribagiza na ba Nyirantambara barimo bahangana hamwe na Cyusa, ndetse turaza kureba neza ibya Kamarade niba arahitamo gusiga Iribagiza akagenda. Hagati aho ngaho rero, wowe tugeranye kuri uyu munota, ukaba uri kubona iryo jambo ryanditse hasi ryanditseho subscribe, ukaba utararikandaho, warikandaho ubundi ugafungura inzogera, ukaba wajya no muri comment ukaba watubwira umukinnyi wa filimi Inzira y'Umusaraba muri iyi filimi ukunda, ukamutubwira, ndetse ukaba wanashyiramo emoji z'umutima kugira ngo tubone ko turi kumwe 5 kuri 5, ndetse ukagira n'icyo wamubwira uwo mukinnyi washyizemo. Mbere y'uko dukomereza ku kandi gace kandi, ndagira ngo twibukiranyeho gato. Ngira ngo mwabonye Kamarade yicaza Emile ahantu mu gacaca, aramubwira ati: "Emile, uzi ibintu narose?" Ati: "Narose Rugema yanshimutiye umugore ndetse n'umwana. Ubu ngubu rwose ndumva mpangayitse, nabirose." Kandi murabizi, inzozi za Kamarade arazikabya cyane, ziba iza nyazo, kandi iyo batazikumiriye ziba ari ikintu kibi cyane. Emile yavuze ati: "Rero Rugema tugomba kuba twamutanga, tukaba twamwica kugira ngo ataza gushimuta umugore wawe n'umwana, kuko naramuka ashimuse umugore wawe n'umwana biraba biturangiriyeho, turaba dutsinzwe, kandi na Iribagiza biraba bimurangiriyeho, ndetse n'umuryango muri rusange biraba birangiye, nta kintu twakongera gukora kuri Rugema. Tugomba rero kuba twamutanga, tukaba twamwica." Uwo ni wo mwanzuro bafashe. Ariko si ubu barabishobora, ko Kamarade ahora avuga ati: "Twebwe ntago turi abicanyi, ntitwashobora kwica"? Ariko Emile we uba ubona yuko nta bwoba afite bwo kuba yabikora. Sinzi niba bazabishobora. Ariko nanone tugarutse ku rundi ruhande, ngira ngo mwabonye yuko umudamu wa Kamarade nawe yahise ahamagara Kamarade, akamubwira ati: "Ndashaka kugera aho uri, ndashaka kuza." Ndetse yacumbikishije umwana ku baturanyi, umwana yamusize ku baturanyi, araza aza guhura na Kamarade, amubwira ibyago byose aho amaze iminsi ahura nabyo, amubwira yuko hari abantu basigaye baza bakazenguruka inzu ari nijoro, bakaba bamutera, bakaza bagakomanga inzugi cyane, bagakubitaho imigeri, ndetse bagateraho n'amabuye ku mabati, ndetse yatabaza abaturanyi baza kumutabara, baza kureba bagasanga nta muntu uhari, bakabura umuntu. Ese aba bantu ni ba basore ba Rugema cyangwa? Niba wumva ibi bintu byata ari Rugema wabitangiye kuba yatangira kwegera umuryango wa Kamarade, jya muri comment ubitubwire, ndetse ubashe kuba wakandikamo uti "Harinda Imana", kubera yuko imipango ya Rugema yose iburizwamo kubera Imana. Bifashije Imana, harimo no gusenga, harimo no kubonekerwa mu nzozi, Imana ikabasha kuba yakereka Kamarade ibiri buze kubaho binyuze mu nzozi, ndetse bakaba banayisenga, ikaba ibafasha mu kuba barokora Iribagiza. Ngira ngo wandikemo amena. Imipangu mibisha ya Rugema igomba kuba yaburizwamo, ndetse Rugema agomba kuba yafatwa, kubera yuko bamaze kuba bamuha convocation, agomba kujya kwitaba, ndetse akaba yajya no kuri polisi bakamufunga. Hagati aho, mama wa Cyusa ari gushaka ngo babe bafasha Iribagiza uko bashoboye kose, haba mu buryo bw'amafaranga ndetse no mu buryo bwo kumutebera ingabo mu bitugu no kumuba hafi, kugira ngo babashe kuba bamufasha kuva muri iki kibazo ahanganyemo na Rugema kubera imitungo yabo no kuba yaramuhishe nyina, akaba yaranze kumubwira aho nyina ari. Mwibutse aho tugeranye kuri uyu munota, ukaba uri kubona iryo jambo ryanditseho "subscribe", rikandeho, ndetse ujye no muri comment ugire ikintu utubwira. Niba nta n'icyo ufite cyo kuvuga, ube washyiramo emoji z'umutima kugira ngo tubone ko turi kumwe n'abantu badukurikiye gatanu ku kandi.